nitwa William. Navukiye mu majyepfo. Navutse ndumwe kuri mama, ariko maze kugira imyaka itanu mama yaje kwitaba Imana. Sigarana na papa. Mu buzima bwari bugoye cyane. Natangiye ishuri ninzi uko natangiye mfite imyaka icumi. Papa yahingiraga abantu ngo tubone uko tubaho. Kubera ko mama akiriho niwe wari umwarimu yadufashaga mu buzima bwa buri munsi. Ubuzima bwari bugoye cyane. Natangiye kwiga papa nawe akomeza gushaka ko tubaho no gushakisha ibyo nkeneye ku ishuri. Nari muto sinabashaga kumufasha. Yavaga guhingira abandi nimugoroba akajya kubumba amatafari ngo nazaburikaye n'ikaramu. Byarakomeje. Icyo namufashaga iyo navaga ku ishuri najyaga kuvoma amazi dukoresha. Kuva ubwo natangiye ishuri ry'ubuzima. Ngeze mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza, icyo gihe nari mfite imyaka 16. Data yazanye undi mugore. Yaje ari umwana mwiza mbona nkunda nta kibazo. Ariko amaze kubyara yarahindutse ndamuyoberwa. Atangira kunuka no kumvunisha, ariko papa nabimenye ko yarambwiraga ngo nimbivuga azangirira nabi. Igihe cyo gukora ibizamini bisoza amashuri abanza byari byegereje, nasabwaga kwiga cyane. Narihanganye ndavunika nkajya niga nijoro, nkaryama umwanya muto. Igihe cyo gukora ibizamini cyarageze, kubw'amahirwe ndabitsinda ngira n'amanota meza. Nishimira ko ngiye kwiga muri interi n'amashuri yisumbuye, ariko muka data ntiyabikozwaga. Yashaka ko najya niga n'aha ngo nyimufashe imirimo yo mu rugo. Nanjye ubwo nahoraga n'inginga papa ngo ndebere umushinga wandihirira, wenda mbashe kujya kwiga nk'abandi bana. Byabaye birebire, ariko papa ko yankundaga yarabyemeye. Arirukanka arahiga arahiga, biza kurangira abonye umushinga undihira amashuri yisumbuye. Nanjye narishimye ko nari mbonye ubuhungiro munze muka data. Ubwo papa yanshakiye ibikoresho by'ishuri, kubw'amahirwe nisanga nagiye mu mashuri yisumbuye. Mu mashuri yisumbuye niho nahuriye n'umukobwa mwiza cyane witwa Ivette. Nakundaga kumubona kenshi ari kwiga, nkabona ibyo gukina bisa nkaho bitamureba. Nanjye nari wa muntu utuje napfa kuvuga. Nyuma nagize inshuti nyinshi zitandukanye z'abahungu bagenzi banjye, hari harimo umwe nizera cyane witwa David. Yambere umwana mwiza. Twamenyaniye aho atangira kumindura. Yari umuntu uhora yishimye usabana cyane. Uko twakomezaga kugendana natangiye guhinduka, ibyo kwigunga mbishyira hasi, ntangira kujya nsabana nk'abandi bose. Uko nakomezaga kumenyera ubuzima bw'ishuri, niko nakubitanaga na Ivette kenshi. Rimwe na rimwe nkabona ari kunyitegereza cyane, nkamubona nkamubona hafi yanjye, ariko simbitindeho nkumva nyine ari ibintu biraho. Uko byakomezaga kuba inshuro nyinshi, natangiye kumva ari ibintu bidasanzwe. Ntangira kwibaza impamvu umukobwa ngendaho kunakunda kunyitegereza cyane, ahantu undi akenshi nawe aba ari aho hafi. Ntangira kubyibazaho birancanga. Naje kubiganiriza inshuti yanjye David, arambwira tugashobora kuba yaragukunze n'ubu mwana. Ndatangara ko ntabwo nari narigeze gukundana n'umukobwa na rimwe mu buzima bwanjye. Sinabitinze, ariko nyuma nari nicaye munsi y'ishuri ahantu hari igiti cy'ururabo rwakuze, ndebye hirya mbona wa mukobwa yahageze kare. Ndiyumvira mpita mfata umwanzuro ndagenda ndamwegera. Gusa ntabwo twigaga mu ishuri rimwe. Ndagenda ndamusuhuza, mbona asa naho ari gutitira. Gusa yari afite undi mukobwa inshuti ye bakundaga kugendana, ariko uwo munsi ntabwo bari bari kumwe. Uwo mukobwa yitwaga Diane. Nyamara kumusuhuza mbonye ari gutitira, nahise nicara ntangira kumubaza amakuru. Ndamubaza ni kuri gutitira urarwaye? Arambwira ati hoya. None se urakonje? Arambwira ati yego, ariko si cyane. Yari mwiza pe, uko uguteye neza, ureba neza, utuje. Nibwo bwa mbere nari mubonye mwegereye. Nahise nambura agakoti nari nambaye ndakamuha ngo abe yifubitse. Mbona arishimye, ariko agerageza kwiyumanganya. Gusa ndabibona. Nahise mubwira ndifuza ko twaganira. Ati nta kibazo, nanjye nabishakaga, ariko nkabona ahantu nguhera. Ubwo aratangira arambwira ati hari umuntu nzi musa, niyo mpamvu nkunda kuba ndi hafi y'ahantu uri kugira ngo ndebe niba ariwe. Akibimbwira nagize